kadi y'umwe uyu munsi turi kwa kabiri tariki ebyiri z'ukwa cumi 2018 muri kumwe nanjye Esperance Mukashema umutumire wacu ni Sylvestre Nsengiyumva. Sylvestre Nsengiyumva muramenyereye kuri radiyo y'ubumwe aho akunda kuza kudukorera isesengura ry'ibintu byabaye byabereye mu gihugu cyacu cyangwa bihabera ubungubu. Uyu munsi turaganira ku ntambara y'ukwakira ukwakira 90 itari kuva ku itariki ya mbere 1990 ni igihe kitazibagirana igihugu cyacu cyaguyemo kugeza n'ubwo tugeza mu icuraburindi rya 1994 kandi ubwo bwicanyi ntibwarangiye n'uburi munsi abantu baricwa abantu baraburirwa irengero. None ndagira ngo mbaze umutumire wacu Sylvestre Nsengiyumva, intambara yararangiye niko bavuga, bakavuga ko babohoye igihugu ariko abantu barakomeza gupfa mu gihugu hanze y'igihugu batera bwari ubwoko bumwe ubwoko bw'abatutsi bwavugaga ko bwahejejwe ishyanga. Ubu ngubu ni amoko yose yewe n'abafashije Kagame nabo bari hanze y'igihugu, bamwe yarabishe abandi arabafunga nabo yabahejeje hanze. Ariko akavuga ati ntawantera ati u Rwanda ruratekanye. Ese uwo mutekano ubona ute? Abantu bose benshi bari hanze y'igihugu, ese kuki ntawamutera? Nawe yarafashe intwaro arwanira uburenganzira bwe. Ijambo ni ryawe. Urakoze Esperance kunumira muri iki kiganiro kiri Radio Revolution. Ndagushimira, ndashimira n'abo muri kumwe bakunda kwitanga kugira ngo iyi radiyo ibashe guha Abanyarwanda ibiganiro mubagezaho. Bakoze rero kuba mwongeye kuntumira. Kuri icyo kibazo nyine mbaje cyerekeye tariki ya mbere y'ukwa cumi, ubwo mperutse no kumva ngo noneho uyu mwaka satombe juste ngo itariki ya mbere y'ukwa cumi 1990 ngo hari ku wa mbere. None sinzi umuntu yibukije ko ubu nabwo nanone ngo yatombye ari ku wa mbere. Donc uyu mwaka ni umwaka special kandi nanjye ndabyemera, nta nubwo ari umwaka special gusa kuko ni n'umwaka nanone duherutse kumvamo yuko hari indi ntambara yatangiye hariya mu majyepfo y'u Rwanda, ikaba yaravuzwe n'abanyarwanda abayitangije barayigambye, ibyo bita revendication kinyarwanda babyita kwigamba, ariko njyewe sinkunda iyo translation kuko kwigamba harimo n'idimension pejorative nko kwirata. Tubyite revendication kuvuga ko aribo bayitangije bakavuga n'impamvu babaye oblige yo gutangiza intambara. Donc uyu mwaka hari intambara yatangiye ivugwa n'abanyarwanda bayitangije, ivugwa n'abandi banyarwanda benshi ndetse ivugwa n'abanyamahanga bakurikira iby'u Rwanda kuva ko yatangiye. Uyu mwaka rero ni special ni ukuvuga ngo uyu mwaka utangiye icyiciro kimeze nk'icyiciro cyatangiwe muri 1990 kuri sosiyete y'u Rwanda no ku gihugu cy'u Rwanda. Niyo mpamvu rero abantu barimo babivugaho cyane ku itariki ya mbere y'ukwa cumi mu myaka yashize. Nigeze kwandika agatekste hari igihe njya nandika nk'uko ntajya mpibliya, ariko ku gatekste nari nakise the bullet lifetime mu cyongereza, ni ukuvuga ngo ubuzima bw'isasu. Nari ntekereje kuri iyo ntambara y'u Rwanda
kukunuri ya sasu ryambere ryarashwe kagitumba ku itariki ya mbere kwa 10/90 ryarashwe mbese barashe umwajida witwa Gasore wari uri hariya na kandi ka kadetashoma k'abasirikare bake barinda umupaka yabonye ngo abasirikare bambaye imyenda uniforme za Uganda barimo baza bagana ku mupaka akeka ko hari icyo bashaka kubabaza kuko bari basanzwe bafitanye imishyikirano myiza na Uganda agenda basanga noneho bahita bamurasa isasu rya mbere bahita bamurasa nuko zari inkotanyi iryo sasu niwe ryarashwe muri iyo tekisi rero nari nayise the bullet lifetime nuvuga ubuzima bw'isasu nagerageza gutekereza ukuntu iryo sasu barashe konsa aho rigeze kuko burya isasu ni nk'umuntu isasu rigira ubuzima kuko urasa nyine urasa urarirasa rikagenda cyane cyane iyo ari isasu rya mbere ryo gukora intambara nyuma rikaziva nk'umuntu rigakura etetera iryo sasu rero ryaruka icyo gihe ubu rimaze kugira imyaka 24 iyo urebye usanga ubuzima bwaryo bwarabaye kaotike bwarabaye kaotike akavuyo ese nk'umwana w'ikirara kuramarorerwa umwana nyine uvuka akagenda agakoko yatangira kuba adolesa agatangira kuba nka maheru nyine ibiruka rya maheru akiba akagira gute iby'abana akabyita iby'iwabo agakora akaburaka amabanki akagira gute agafungwa agahora afungwa agahora yamenya agahanga k'abantu nsita biriya rero ryarashwe hariya nyuma y'imyaka 24 ubu noneho n'abarirashe baperize kontrole yaryo nta ahubwo wagira ngo abantu baravuze bati reka turase wenda irindi nyayimatari rero ko ryaratrapa ririya ni ikibazo isasu rero nk'uko mvuga ko ari nk'umwana nk'umuntu kuko ubundi biriya amahire uteganije kubyara wagombye gupanga ukuntu uwo mwana azakura ukuntu uzamurera ukuntu uzamuha kadra agakura akavamo umuntu muzima kugira ngo atazakora atazaba ikibazo kuri we akaba n'ikibazo kuri sosiyete niyo mpamvu isasu wagombye kujya kurirasa kugira ngo isohoke mu mbunda yawe warabanje gutegura uwo mushinga wo kurirera nk'ukurera umwana nuko mbese muri make inyuma y'isasu hagombye kuba un projet de société uvuga uti ndarirashe kugira ngo nkore revolution ariko je dois encadrer nos sasu ugateganya uburyo aho uzagenda urasa abaturage ukuntu uzabankadra ukuntu aho uzafata uzaba uzahajera uzahadiministra ukuntu abasirikare uzafata les prisonniers de guerre utazabica ngo ukore de crime de guerre ukuntu uzabajera ugateganya haramutse hari amasezerano ukuntu wayitwaramo ugateganya uramutse niyo revolusiyo irangije ubutegetsi ukuntu wabujera byose ukabipanga neza mbere yo kurasa rya sasu mbese ni nko gukora umushinga wo kumwana uzamurera ibijya azarya za bibera zanywa igikozi niba uzazibona cyangwa utazazibona ibyo uzamugaburira za minerivari ugateganya ibyo byose iyo utabikoze
niho bita bivamo wa mwana w'ikirara ubwo dufite umwana w'imyaka 24 wafewe umugabo ariko twaperize control kubera ko bigaragara ko umwana yavutse nta kintu cyateguwe bigaragara yuko n'uyu nguyu baserebura numvise no kuri radio urumuri bakoze ikiganiro witwa Marara bavuga intwari Rwigema nuko Rwigema yapfuye tutarahura wenda ngo mubaze ko wagira ngo mbese iyi proje nta proje yigeze iba wagira ngo barahagurutse gusa kubera umujinya nkuko wazi uti bari abatutsi nyine y'impunzi kubera umujinya gusa wo kuvuga bati gahuto yaratwirukanye reka tugende tumukubite uwo ngo aba ari wo mushinga wonyine wo guhirika gahuto kumumena umutwe ukamufomoza inda warangiza ukamuhirika iyo akaba ari umushinga wonyine ko apahama ubona ari kunkubya rimwe ku buryo urebye intambara irisasu barashe urebye n'abasirikare irisasu imaze kwica ntabwo ari benshi aho twibuka ofisiye uyu nguyu nyine ugasore niwe barashe iyo mazuba rwendeye wenda n'abandi bakeya ab'inkotanyi twumvise intare n'abandi bake abenshi nabo ziyiciye kubera ko jitoa nibyo ari byo kumushinga utarateguye ko kiro tumwimo wica abantu bawe bakubita agafuru ugira gute bawe baje kumfasha kurwana gusa kuko nta mushinga nuko wiyamburuye bo intambara irangira hapfuye abasirikare bake cyane kugeza magingo aya hamaze gupfa abanyarwanda barenga 3 million abahutu n'abatutsi ubwo rero wavuga guti se kuki tumwe muri situasiyo yuko noneho ibibazo bavuga ko bakemura demokarasi ikibazo cy'impunzi ikibazo cya diplomasi ibiki byose nta cyagezweho ni ukubera ko ntabyo bari barateguye babyanditse kuri ka gapapuro ngira ngo uribuka ya proje yabo ya ipuwenga umunani ku gapapuro de papier niyo yari manifeste porogaramu yayo ntayo tuzi kugira ngo murabyibuka ko byari ibintu gusa byo kwereka abantu gusa ariko ubundi bo gahunda yo kuvuga ngo tugende dukubite gahutu kubera twirukanye 59 situ ngo ibindi tuzaba turere ibyo bintu rero nta kuntu bitari gutanga iyi rezulta ni nayo mpamvu jitoma ngewe jo profite kubera ko turi muri wa mwaka nyine navuze haruguru yuko hatangiye andi masasu kubwira abantu yuko iyi ntambara niyo yakorwa ubwo turaza kureba legitimite kuko nacyo wakibaje ariko ikorwe avec un projet ntihagire abantu bavuga twebwe turi abahutu gusa reka duhaguruke tujye guhirika ingoma y'abatutsi kuko iyo wamaze kubahirika uhita wiyanuye uhita uvutse uvuze rero ngiye gukora twarabibonye memo nubwo kominote y'abatutsi rero wenda tuzabikora ikindi kiganiro kominote y'abatutsi ubundi tuzi ko abatutsi ubundi kubera impamvu nyinshi tuzavuga ikindi gihe bo bafite na conscience communautaire nibura iri ento yavanse kurusha abahutu bafite akantu ka conscience communautaire ariko marigire ko kuba gafite ntigahagije kugira ngo kabe umushinga wo gukora revolution rero byaragaragara nk'ubutegetsi bamariye kubufata bahise bacikamo ibiki ko bamaze gukubita gahutu bamurambitse hasi nyine bitunganye tusa bahita bati mbese bagwa mu gihirahiro ahubwo noneho nabo batangira gucikamo ibice ku buryo ubu ngubu noneho na ya conscience communautaire yabaye yarashwanyutse kurusha mbere
ubungo batutsi bari divise kurusha mbere bere uko bateye kubera iki ko nta mushinga bakoze uretse wo kuvuga gusa ngo twebwe turi gatu rero c'est vraiment important yewe c'est un message un prophétie nyine kubera kubimbaje ntabwo twari twateguye ikiganiro sinabitekerejeho cyane ariko je profite kugira ngo mvuge nti intambara ni ikintu gikomeye cyane ntigishobora gukorwa nta mushinga uri derrière un projet de société igaragara niyo mpamvu je fais un appel ku bantu bose baba bitwoka barabopoza baba hutu b'abatutsi bere kumva gusa ngo tujye gutanga fundraising ngo turase turase kuko bashobora kurasa gutya intambara ishobora no kwihuta rwose kuko wenda tuzabiga nayo ikindi gihe ubungubu les étoiles sont alignées donc ibintu biri ku murongo kugira ngo rwose Kagame abe yanahirima vuba kurusha uko abantu babitekereza nawe reba kera ko afite ingabo nyinshi buriya gishobora kwifundira vuba nubwo ugasanga twiwe tubyaye i Kigali turi kurebana sans aucun projet nta baritere twateguye nta bantu twateguye niho rero twiriwe abantu be tuva nka biriya byo muri Somali urumva n'iby'inkotanyi ziriho tuvuyemo niyo mpamvu kugeza ubu ngubu 24 ans après zihora muri trouble urumva twarigeze kubiganiraho il n'y avait aucun projet qu'on va niyo mpamvu zihora muri trouble zika ubungubu babona ikibazo kije nk'izi nahoze mvuga by'amahina by'ubushize bakireka dufate ingabira bidufashemo gutyo turera tugoma ibintu by'icyuka kumva il n'y a pas de projet de société ahangaha rero ndahamagara abalideri ba opposition hari amashyaka 23 ko bumvise Sankara arashariye na bayirategeka barashe bose bagashyuha barateganya iki ko tutarumva ko tutajya twumva hari projet de société bashyira kuri aya maradiyo ko nta n'umwe twari twabona yanditse ikintu gifatika ko nta mitingi bakora uretse fundraising ngo bayexplike bakore ko na education politique bakora y'abanyarwanda Che Guevara yarwanaga muri Cuba we na Castro burya barwanaga iminsi itatu bakamara ukwezi bakora education politique ya basobanura projet de société abaturage bakabakurikira bakanyavuga ko hano nta gikorwa on joue à quoi ubwo rero afeye ntabwo nshaka kwibanda gutinda mu magambo kuri icyo kibazo wari ubajije pour résumer nta gitangaje yuko nyuma y'imyaka 24 isasu baperereze ko na Museveni na ubwe twakwita ko ari papa w'iryo sasu yaperereze kontrole yaryo il va nous amener au cachet pour récupérer le qualificateur du garou dans le rang. C'est foutu. Mais, nous, c'est pas pris de contrôle. Même les Américains, pas pris de contrôle. Par exemple, il y a des gens qui ont été travaillés dans le temps. Donc, il y a des scénarios. Quand il y a des contrôles, il y a un système, mais je suis venu même le FPR en tant qu'organisation politique, il y a une difficulté qui a été retirée au petit niveau de la Ouba, qui est une sororo. La structure de FPR, il y a plus de contrôle du système. L'organisation FPR, il y a plus de contrôle. Il y a Mikerura, c'est pas maintenant. Où va? Il y a plus de Mitterrand. Et vous voyez, en fait, si nous avons subjugé, on dirait un petit enfant, mais nous avons subjugé, nous avons besoin d'un professionnel, nous avons besoin d'un condensé message. Tout le monde imagine, il y a un certain nombre de week-ends, quand j'ai l'impression que tout est goût, il y a un peu de temps.
ntambara nkuko njya mbivuga ntabwo bigoye iyo les étoiles ziri aligné les étoiles géopolitiques et cetera umujinya wa revolution n'ibindi byose iyo biri aligné intambara iraba kuko imbunda ziba ziraho n'abasore bo kurwana baraho babashomeri babarakaryo biba bihari c'est pas difficile ariko buri kigoye cyane c'est le projet politique igomba guherekeza intambara et là je suis désolé que nous atumira abandi bantu bazano kuri radio tuvuge nange je ne le vois pas le projet igomba rero irihutirwa usanga abantu bari kuvuga ngo ngo ariko ngo byasanga ariko bicice ko biracicitse ngo nasasa ngo ariko urasa ngo nyenye none yati sizi ni ntabwo ari byihutirwa cyane igihe bicicitse se uwe l'action politique où est la diplomatie? Où est l'éducation politique? Où est l'éducation idéologique? Avant que vous ne disperse tout de chaque mot, il y en a d'autres à tout. On a un goût. Qu'est-ce qu'il faut? On a un goût de ouf. Moi, je dis l'éducation politique. Puis comment accompagner? Il y a un hambari à Moutsinava, il y a un dio. Hagomba kubaho gusobanurira abanyarwanda kugira ngo iyi ntambara niramuka inabaye itazabagusha mu mutego ya indi yabagushijemo jitoma ibyo rero ntago bikorwa nyuma bikorwa au fur et à mesure niyo mpamvu mvuga nti abanyapolitike bafite uruhare rukomeye cyane gusobanurira abanyarwanda ritonohereza gukiza z'intambara kuko intambara yakenewe nkuko babyanditse babandi bakoze revendication yayo babyanditse muri cya ya communiqué ariko bigomba gusobanurwa tous les jours kandi aga communiqué abantu bose ntibagasuka bigomba gusobanurwa tous les jours hagomba kuba un travail kugira ngo yamortise za dégâts zishobora guterwa n'intambara iyo itasobanuwe neza urumva ikigamije cy'abantu bashaka kugeraho abantu bakasobanukirwa neza yuko atari ukuza kwivanja ku batutsi kwivanja kuba nyiginya kwivanja kuba avuye Uganda kwivanja kuba agize gute yuko ari guhindura ubutegetsi bakabigahindurwa neza birapfa abantu benshi hagapfa abapfuye kubera accident z'intambara zisanzwe ntihabe massacre ntagira ababiprofita kugira ngo bidefure baba inzanganuzi hari zongere zizamuke ibyo bintu byose ntabwo ari abasirikare barwana bazabikora n'abanyapolitike bagomba kubikora donc rero nicyo ngicyo nagira ngo nsubize ku kibazo wabajije ushatse wenda niba hari icyo ntasobanure neza wambaza hari ikibazo nari nakubajije yuko Kagame na FPR bateri igihugu bavugaga ko bashaka gutaha ariko bakaba bamagana uwo ari we wese wateye igihugu bakumva ko nta mpamvu iki cyo nicyo nagira ngo usubize icyo rero ngiye kukigusubiza nuko turi kuri radiyo yaba twari kuri televiziyo mbaye nka twagera mu bavuye ngiye kwisuze nkureba mu maso nawe ku ruhande rw'iriya batavuga ngo ndagikwereye amategeko hari amategeko mpuzamahanga droit international ejo bundi dayari tugira imana hari umurevolisiyoneri uba muri amerika ari umunyamategeko cyane yitwa Kambanda wabisobanuye uko peuple iyo ari yo yose iyo ikandamijwe ntako itagize ngo ibintu bigerageze guhinduka urumva ntako abantu batagize urumva bakandamijwe cyane cyane ibindi bintu muri ibyo kandamizwa harimo ubwicanyi le crime de sang ko
hano hari gihe abantu arabantu bakeka ko diktatire yo mu Rwanda nuvye hariwe nuvye sahiruka kuvuga ngo Kagame ngo ashobora kungwashwa ko n'ubundi buryo bumukura wetete abantu bafata diktatire yo mu Rwanda n'izindi dusanzwe tuzi yo muri Afrika zisanzwe Non, c'est une dictature sanguinaire. Enfin, sanguinaire, nous pouvons go. Mais vous avez vu le gourou, kuva yo système ya jaho, amaze gupfa abanyarwanda barenga miliyoni eshatu. Kuburyo yo système, ingabo zayo zagiye no muri Congo, solo lo mapping report, zica abakongole miliyoni eshatu. Donc mu karere. Tavuga ko ibyo ngibyo nta konsekansi bizagira sur le peuple rwandais iyo rero dictature sanguinaire tukaba abantu abanyarwanda bakaba nta bushobozi yindi bafite bwo kwikuraho niyiyamamaje kuba perezida ngo habe un débat démocratique igisubizo kiba kumufunga ibyo ni ibintu biri on record uko bimaze kuba amaze gufungwa abantu batatu bashatse kuvuga bati reka tuze turebe ko twakabyara we twahangana mu matora hari undi mupadiri nawe washatse kujya wene agira imana bamubuza kwinjira mu gihugu babuze indege zose kumutwara kuko iyo yinjiye ubu aba ari muri gereza ubwo rero la amategeko mpuzamahanga avuga ko peuple zifite droit yo kugira ngo zigure turi ibintu nk'ibyo zo kuba zakoresha uburyo bwose burimo n'intwaro je suis désolé rumva njyewe nari muri opposition inkotanyi donc inkotanyi zimaze gutera tubashyiriye amashyaka ndi mu bantu bashinze rimwe mu mashyaka yarakomeye hariya nta na rimwe muri mitingi twajyaga hari ngo tuve ngo inkotanyi ntabwo zari zifite uburenganzira bwo gutera kuko hari imwe muri za revendication inkotanyi bari bafite bavuga bati batubuje gutaha mu gihugu cyacu kumva nuko iyo revendication yalegitimaga 100% intambara yabo igihe perezida w'igihugu avuze ati le pays est plein ati igihugu kiruzuye nta muntu wundi ushobora kwinjiramo atekeretse azanye n'ubutaka mbese yari atuyemo mu mahanga nonese ngaho hari itegeko mpuzamahanga ryavuga ngo no ngo ikoje intambara ngo uguma aho uri ngo kubera ko intambara idashobora kuba hano n'ibi rero ni kimwe igihe umuntu ari kukwica nta muntu n'imwe ufite uburenganzira bwo kuvuga ngo wigira legitime defense ngo nawe wigambure nawe wenda wamutera nk'ibuye eh comprend si nubwo ari impamvu abantu bakoze intambara bafite les revendications zimeze nk'iz'abandi bafite ubu ari bavuga ngo noneho ngo abo ngo ntabwo bafite duwa yo gukora intambara Et ça va pas. Keretse niba ni kuko nibyo naje mvuga mu kiganiro cy'ubushize iyo yabisubiyeho bikaba bira byo gufungura ingabire byo mu cyumweru gitaha ko bazafungura Diane none nyina niki yuko barimo bisubiraho kuko Kagame yanabivuzemo ya disikuru avuga ati tugiye kwisuzuma twigaye twihane niba ari ibyo icyo gihe bikaba ari intambwe ya mbere nk'uko porte parole wa FLN yabivuze niba ari intambwe ya mbere mu gukemura bya bibazo by'abanyarwanda nta ntambara ibaye ubwo tuzabibona ari ibyo sebo kuko intambara nta muntu uyishaka intambara ni ikintu kibi intambara irica kandi uyikora wa wundi ufata imbunda niyo uwufashe risike ya mbere ko
we agiye gutanga ubuzima bwe donc ntabwo yari umukino rova haramutse habonetse des solutions z'ibibazo abantu bapoza bikaboneka nta ntambara ibaye kandi ibibazo biri pose secret no muri revendication ya FLN bakoze ibyo bibazo biri detaillé ibyo basaba biri detaillé biramutse biboneye umuti icyo gihe nta nubwo intambara yabiri jitisiye ariko ntibabitwereke rumva aho kuvuga gusa ngo reka ngo nimugume iyo muri ngo political space ntabwo tubahaye ngo tuzabakwita akanyundo ngo nakwica utari wagera kuri iyi nzu ngo nimwe rukubaho gutyo ubwo urumva ibyo ni ugushoza intambara ntabwo arushaho gushoza intambara nongere uvuga ngo umuntu ikwiye kuba kandi urimo uyishoza urumva uti ngiye nzaguhitinga urumva uti ngiye nzagukubita akanyundo uti ngewe nzakwica utarajya kuri iyi nzu uti ngewe uriya muntu nanize muri Afurika y'epfo ndabyishimiye ati uti n'abandi bari kuniga kubaniga uti ngewe abaturage bari aha ndumva nicuza impamvu muri 94 tutabishe bose kuko ntabwo tuba dufite ibikoresho urumva uti ngewe nta kintu na kimwe gishobora kuzatuma nshyira amazi muri divayi yanjye uti kuko uti ntacyo nkinyira byaba intambara uti byaba amatora byaba iki nta kintu na kimwe niyo ukabivuga so disikuru ya gashoza ntambara ukayivuga panda 24 urwanya ukavuga ngo ariko nta ntambara nshaka kandi uyishoza ngo barimo contradiction niyo mpamvu rero iyi yavuze ejo bundi niba noneho yamoshije virage a 360 degrés yo kuvuga ati noneho ya disikuru ya gashoza ntambara nari ibeshye nk'uko yabivuze ejo bundi ati ibyo twarimo dushobora kumva abavuga le contraire tukabatega amatwi niba uko niba ari byo la ça va nabitwereke amezi duko muri aya mezi ari imbere tuzabibona ariko niba atari byo njye simbona ukuntu wabwira un peuple opprimé kumva yagizwe abacakara ngo bibuze uvuge ko nta burenganzira ifite bwo kwidefanda y compris par les armes wala nicyo nicyo na nsubize ku kibazo bajije murakoze cyane Nsengiyumva hari abantu bakunze kwanariza cyane kubera imyitwarire ya Kagame bakavuga ko ngo adashobora kujera amahoro ahubwo ngo icye ari uguhora mu ntambara z'urudaca wowe ubona ute Kagame afite hari abantu bamumanipiye donc kumanipira yari umuntu akubeshya kugira ngo ukore ibyo ashaka donc akakubeshya akavuga turi mwiza turi muremure turi iki byose turi igihangange uri umunyabwenge nta wundi muntu etc nawe ni romfora ariko baramumanipiye abazungu kuko ubu noneho turabizi kamere les américains abongereza kubera icyo gihe bashakaga kwirukana abafaransa ngo beexploite umutungo wo mu karere cyane cyane bahereye kuwa Kongo ariko Tanzania muzi ko nayo ngo ifite ibintu biteye ubwoba peteroli muri Uganda tusa baramumanipiye n'abayisraeli bamubwira ko ngo ahagarire ubwoko bukomoka ku bayahudi yuko ibyo nabyo tumaze kubimenya ni ibintu incroyable ntabwo ari ibintu hari igihe twode dibyo atangiye abantu bakagira urwenya ariko ubu bitangiye gufata isura abantu bakavuga ko la manipulation agwa muri uwo mutego arangije akora biriya yakoze ku buryo yiza ko yageze kure cyane
bigoye kugira ngo akore mashina ye akore yageze kure cyane yashyize ubutoki muri engrenage ku buryo nawishyize nko mu mwanya we je ne sais pas. Donc, vous savez, est-ce que quand after mandat d'arrêt international, akaba immunité, il y a un mandat d'arrêt ou quoi le président? Hein? Vous savez, il y a quoi mais la couva pour le président? C'est gagné, tu vois? Il y a quoi mais la couva pour le président? Kaja kuchi burubanza. C'est d'abord, on a des chances, mais si, vous voyez, vous dites, discourez, je vous dis. Shakora maele, kuko alishansi nishu uko Kagame, akoribyo vita jisko butisme, yuko alugwana mpaka, kavuga ati, apre mwalo delige, ati, nyuma ye anje vizaru kwa vivahi. Mijiru mbuna, kwa jisa anza, nipe avuzi. Alishansi vrema, gondakora justi na analize politike, et même au psycho sociologique il y a Yulia Mugabo hari chance yuko Kagame atujyana muri somalisation akira gihugu vraiment iyo chance yandagira ngo abantu niyo mpamvu nawoze mvuga nti le travail politique irakenewe kuko nta mahina ateye ubwo hari chance yuko Kagame yakosha akavuga ati nzavano ndashisa su byanyuma umva rero birasaba sagesse ikomeye ibihe turimo vraiment maje no va pas pour gusubiza warumbajije simbona isimbona la seule chose ikintu gishaka kudusova nuko bamuterura umva bale wamu manipie njine wa na ozina njengu gisasu njine wa peze kontrole ya aryo ba jena jizu kunu wamu terura waka mutu kwa ara waka mujana ungu mura hadise udite nga kunja idea nini ya jie waka mchazayo waka jazire ya mili ya rije waka muterua inambarita itali ya wacha utara jirakuri kukono onecho jihe ikiza cyabyo nuko nabari abantu bari muri sistemu ya donko afundikiye nk'umufuniko bahita barespira bakavuga ati turashaka imishyikirano turashaka kubivuga byose umushaka twebwe mu ducira imanza mbese hari ikintu cya ariko kuva kiri hari waje peru ko hazaba somalisation y'u Rwanda vraiment njye niko niyo perspective niko mbibona kwa ntabwo Kagame azarashya imigera impaka ni ugusenga Imana ntibigira aho ngaho ariko ntawamenya we ntabwo ari ugusenga tatatatata ntabwo ari ugusenga ko niba ari ugusenga ntabwo tuba dukora bino biganiro doko amfete ntabwo ari ugusenga ugushyiramwe ni ugusenga no gukora byose bikajyana icyo igisabwa ako ni fo tugaruke kuri diplomasi birasabwa yuko avant la politique de l'opposition, il y aura un travail de fond. Il y aura une convaincre les puissances, justement, les armes qui sont manipulées. Quoi convaincre, il y a une divine dimanche. Il y aura un risque. Il y a un éclatement au Rwanda, et quand il y a un éclatement, même de toute la région. Quand il y aura un éclatement, il va te donner une métier. Non, il y a une politique de l'opposition. Il y aura un éclatement, il y a un intérêt. Kagame nagiye zitazahungabana urumva none ubu bakabasaba duko ifo travail diplomatique yo kusaba abo bazungu bamanipula memure les puissances régionales ete ko nta bagifite ba Museveni bamubuyeho none bakamukonvenka yuko ye asa nuko ibyo bita gukora un pas de côté agashyira ikirenge ku ruhande akareka processus none habanyarwanda batari badafite amaraso ku ntoki nkawe bataregwa batari badafite za mandat d'arrêt etc bakajya hamwe bagashaka solution y'ikibazo cy'u Rwanda
ibyo ni byo ni ibintu capital ni ibintu capital n'abanyarwanda bari muri opposition bari hanze bafite za mandat d'arrêt international burya nabo nabo burya nabo site blocage bari abantu nabo babo ntabwo bashobora gutuma haba impinduka yatuma bagira ikibazo kijyana n'abiriya baregwa niyo mpamvu bazaguma guformata le processus ku buryo baguma kuba protéger d'une manière ou d'une autre ibyo nabyo abantu babimenye bafate conscience yabyo yuko on doit être débarrassé tugomba abantu b'abanyarwanda tugomba kwidebarasa yarimo bigugu biregwa ibyatubayeho baregwa duko bariya bakwiye kujyanira imbere y'u Rwanda ya tanke bagituye muri galaxie politique yaba iyo muri système yaba iyo muri opposition on est mal barré kuko bo intere yabo ntabwo ari uko twavansa positivement kuko nitwavansa positivement bagomba kuregwa bagomba kuza mandagari zikabafata bo barifuza yuko haba ikintu gituma baguma muri sirkuit bakongera bakaguma muri sirkuit baba bari mu Rwanda bakagumaho baba bari hanze bakagaruka mu butegetsi bukabaproteja ntibazarekwe ibyo ngibyo ibyo ngibyo rero ni blocage ikomeye pour le processus démocratique pour le processus révolutionnaire abanyarwanda nibura 99% ku ijana bifuza kuko abo ngabo navuze haruguru nta nubwo ari 0,00001% s'il vous plaît abanyarwanda n'ibiri imbere y'ibyo bintu pourquoi il n'y a pas de fatalité tuvuga ko turi un peuple intelligent niko tuvuga muri afurika kubona ibyo bintu bitunanira tukaba bloqué tukaba ambrigade par akantu k'akaminorite k'abantu bafite utunyungu twabo twicyuka non quand même il y a un problème abantu ni rero muri za miroir zabo bavuga ati ibi ngibi ni iki c'est quoi voilà quoi ni tension madame sorry urakoze cyane Sylvestre mu gusoza nagira ngo ubwire abanyarwanda cyane cyane abari hanze yewe n'abari mu gihugu niki bakora kugira ngo ibigo boshore ingoma iyi ngoma yatumazeho umuryango iyi ngoma ihejeje abantu ishyanga ikajya naho ijya kubicirayo navuze ko nzanabikoraho ikiganiro cyihariye les astres sont alignés umva mara reka nkubwire ibihe turimo burya no mu buzima bwawe sinzi wongeye kubivuga buri wese ahite askirita ubuzima bwe azabona byarigeze kumubaho rimwe kwa kuko akenshi biba rimwe mu buzima ntabwo byoba ntabwo byirepeta kenshi sinzi mu buzima bazasanga ari nk'igihe cyabaye ukabona muri ayo mezi tuvuge wari waratse kredit bankeri wumva utazayibona wajya kubona ukabona muri banki bahinduye directeur general banki ukabona bashyizeho umukuze wawe komusata bibiriza ukabona kredit arayiguhaye ngo amahirwe aza rimwe noneho wajya kumva muri uko kwezi cyangwa mu mezi agakurikiyeho ukajya kumva noneho ya nzu yawe ahantu yari yubatse havuze ko hazaca umuhanda wa kaburimbo komusagwa kuva bikwiye kuri wowe inzu yawe yongeye agaciro kujya kabiri nk'iyo minsi wajya kumva ukumva iyo uri nk'umukobwa ukabona uhuye n'umuhungu arakurebye umuhungu mwiza wujuje za kondisiyo zawe uba ushaka ukabona akubwiye ati ndumva ashaka kurongora nyamara si ibintu bikiri kumbaho wakomeza imbere gato muri uko kwezi wakina loto ukabona uganye nk'10,000,000 by'amayero donc bivuga ngo muri iyo periyode
inyenyeri ziri ku murongo putwa mu buzima bwawe ahubwo iyo periode rero n'ugomba guprofita n'ibindi bintu byose wumvaga watinyaga gukora nta byakunaniye ugahita ubikora ufite des chances zawe ziraro ubu rero le peuple rwandais ishaka revolution ishaka amahinduka ngewe ku bwanjye mbona turi muri periode desastre ziri aligne ubu ngubu régime ya Kagame yabaye faible ni nayo mpamvu yavuze yadisikurije ubundi mwarayibonye kubera les divisions internes ziteye ubwoba mbo amahanga yose duhere kuyo duturanye bose bamumere n'abashakwa avaho uburusi bwagarutse kuri tere buravuga buti bwabwiye abanyamerika bati ntabwo ari siriya dushaka gusa mayinoriya na hariya turahari twajya hari i burundi bari pozisiyona ibyo turabi afurika du sud yati uriya muntu yifeshiye ibintu byose biri ku murongo abahutu n'abatutsi pour une fois pour la première fois bari bagiye hamwe muri revolution ejo bundi bashinga FLN bashinga ibiki ensemble kumva baravuga bati tumaze guhumura amaso ibi byose bibaye muri iki gihe eh bien ikibura ni iki ikibura harabura abalideri nange mbisube harabura abalideri les astres sont alignés abalideri bari ntabwo abantu bari bafata conscience yuko justement izo nyenyeri ziri ku murongo yuko noneho se le moment baracyari muri twa tudivizio twabo bacya mu cyo atuntu nyamara ibyo ngibyo bibagirwa yuko cyagiye muri ya periode igihe urukuta rwa Berlin rwagwaga juste mu mezi 1989 1988 nabwo les astres zari yarinye ku mbuzi z'abatutsi nuko nguko ariko bo bahise bagira la présence d'esprit bati nabo bari bafite ubushyaka hirya no hino bafite nabo twa divisio twabahitaho bati tac ntiyagirwa ibyo dukore fro kumva none rero aba mupfusiyo nyine bari muri ayo nuko vola ubu rero ntabwo leza steze ho zirarinye kuko naweze mbivuga mu buzima bw'ubuntu bwa rimwe cyangwa kabiri nuko niba abantu badasije badafashe iyo kazi ngo habe revolution yayo eh bien soit inyenyeri zongera zidetashe cyangwa se hazavumbuka ingorobotsi nyine yikorera ibyayo profitiye yikorera ibyayo rero kubera ko icyo bintu iyo ngorobotsi izayikoze bidaturutse muri twebwe bidaturutse mu iyo nkorobotsi bizanga rya sasu urumva twongere dutangire akandi kavuyo hano dutegereze n'imyaka 24 urumva tupuyerimisha turira turi muri za jeremiyate uko bishobora kugenda na buriya urabona ko yavuga ngo kikwete ndamukubita iki byose ubwo Tanzania ifite umujinya Tanzania bamwe bayivuga nyamara hari igihe Nyerere yigeze kugira atya afata ingabo ze adaciye ku Bagande n'ibiki byose kuko wenda yabonaga justoma bimeze nk'uku nguku barimo bari mu kavuyo kabo ariko bona Idi Amin ya mwamerda we yafashe ingabo ze aragenda agera Kampala avanaho Idi Amin n'ubu birashoboka Museveni ashobora kugera icyo agafata ingabo ze akamarisha si Kigali abongereza bamuhaye seze cyangwa agiye Tanzania ikabikora ariko ibikoze
De l'opposition politique. Et le système, il y a une maturation. Il y a des aspirations. C'est le moment. C'est le moment ou jamais. Mais je ne sais pas si vous avez besoin de vous faire. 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 Vous Agahari ni uburenganzira bwo gusubira mu gihugu cye. Murakoze kuzatumiza ubutaha mu mugoroba mwiza. Democracia.